Urabona nk'uriya mwana w'umukobwa w'iriya saga akeneye ubuvugizi bwinshi cyane mu buryo utabitekereza. Urabona uriya mwana azi, buriya yarize. Uriya mwana ikintu cyo ashobora no kuba ari n'umulisansi, kuko indimi avuga ari Icyongereza, ari Igifaransa, ni umuprofesiyoneri muri izo ndimi, kuko nyine yambwiraga ibintu nkabona tu nubwo asa nkaho afite akantu ka trauma, ariko uriya mwana yarize cyane. Ese basi ntabwo ushobora kundeka basi nkajya iwanyu? Jya ubanza unyumve ariko. Ibintu nakubwiye wabyumvise? Kuki ushaka kuzana Basi romantique ibyo mu bintu bintu? byirengagize. Njye ndi mu Ariko kazi, nyine ubu ndi mu nshingano hariya z'akazi. Rob ntabwo yahatekereza, please. Ntabwo urimo kunyumva. Nakubwiye ubundi umutwe wawe urumva. Uyu muntu kubyara. Wakora iki se utagifite mu mutwe hazima? Ahubwo uzi ikintu nagukora maze gusa usibye kukuzingazinga nkagushyira mu bigunira, nkajya kukujugunya Nyabugogo cyangwa mu yindi migezi yose? Nta kindi nagukora we, nta nubwo nakivuna nkugirira impuhwe. N'uyu nguyu impuhwe nkeya mfite nuko ari umukobwa, wowe we nakujugunya, nakujunyanga hirya iyo nta n'uwamenya iyo warengeye. Annabelle, kuki atankunda nkuko akunda Henry? Robin nawe sinzi, ariko kariya gakobwa bashobora kuba bakundana ntabizi, kuko buri kanya bari kumwe, bari kumwe ya gusa ntabwo ari bibi. Kuko nanjye nta kuntu ntagize. Bariya bantu uri kugera ku mukozi wanjye, byanze bikunze ni akagambane. Ndashaka kureba umuntu uri kumwe nawe mu cyumba. Njye nabikoreshejwe na Rob kubera ko yanteye ubwoba ko nanjye ashobora kunyica. Kwica? Njye mfite n'ibimenyetso bikomeye cyane bishobora no kumushyirisha. Hari abantu. Aka kanya kampani iri hasi. Bose. Ndetse kandi. Umva, Henry, umuntu Henry baramufashe. Henry? Nsanze yambuze cya mbere. Yambuze inshuro zigera muri enye, nongeye kumuhamagara telefone ye nsanga ntiriho. Umuntu ahita ampamagara arambwira ngo Henry baramufunze. Sure? Ahita ampa link, reka nze nkwereke. Kandi Henry ntaho uhari, so genda ukurikire zino dosiye zishyire ku murongo neza, sibyo? Yenze gukora akazi wowe. None se abo bantu bazafungwa kugeza ryari ku bwanjye? Banafungwa burundu, kuko urumva icyaha bakoze kirakomeye, ariko icyaha wakoze nyine turi kubiyitirira kirakomeye, banafungwa burundu. Umuntu mwabeshyeye, uwo mwana mwiza yamufashe ku ngufu, umwana mwiza. Jewe yaje arangurira amafaranga menshi pe. Ikigoryi. Sister. Niwe wamujyanye? Ah, yampaye amafaranga menshi pe. Wirirwa mu maguru yanjye ukaza usakuriza Anabera, Anabera. Uraryoshye. None se nyine ko ubizi, urajyana ngewe nkwereke kuki uri kumbera ikigoryi? Wambaye tukumvikana, tugashyira hamwe, Jewe? tugakorana. Jewe ntabwo ndi ikigoryi. Ukomeza unyibutsa mama ko yapfuye. None se kubera iki wakomeza kunyibutsa ababyeyi bacu? Ye, Robinson yagize n'uruhare mu rupfu rwa boss. Henry yamfashe ku ngufu. Ubu Henry se ni wowe? Ntiwibuka? Iyo umbwira ukuri, njye ntabwo nari kugukunda because of you.